Muravuga ati: "Noneho turashaka kuva hano, tukajya gushaka amafaranga. Ntabwo tukiri abana bo kuzoza bicara ati tukubwira ngo tugurire isogisi, tugurire kamambiri, tugurire n'ibindi." Mbaheza umutahe, muragenda muja mu cyaro kuja gucuruza. Nuko noneho mukiva hano, Mwana w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge, kuko turi imanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Kanyamukwe ngo w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge, kuko turi imanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Nyogosenge uyu mwahuye, nyogosenge, uriya agira amatirimbukanya ina Kinshasa, ni mwene mama, ariko Oya, agira amatirimbukanya. Mushenge nta kibazo agira. Tegera. Reka yumve, reka yumve. Nuko noneho ina Kinshasa ngo arikonera, aja yepfo ku musozi ngo agiye gusenga. Ngo ahagere, ngo ahuriye n'umwana w'umukobwa w'igiswaruke, sinubabwira. Nuko ngo barasenze, ngo arangije na Kinshasa iyo ngiyo aragiye, arabizingazinze. Uwo mwana ngo aramubwiye ngo afite ibintu, ngo afite ibiki n'ibiki byose, arabivuze. Nuko na Kinshasa ngo ngire ntya, mbona baraje, nabasanze no ku musozi nari mvuye iriya, ni mu kuja kureba kwegeranya twa twuma twanje. Mvuye kutwegeranya, ntashye, mba nsatse nari na Kinshasa na Zakariya. Kumbe bagiye barabizingazinga iyo ngiyo. Uwo mwana mbona arashitse, ati: "N'uyu twakuboneye n'ubu ni umwana ufite." Mushenge akagushigikira. Anshigikira, kandi nkubwira ko ari we Niwe wamuzanye. Niwe wamuzanye, njyewe sinari namuzi. Kuriya yaba abeshe nyogusenga, agira inzira. Yaza duhunga n'ubundi. Ariko baho agira inzira nk'izamate, ntiyovuga rumwe ngo ruhagarare. Nuko noneho baramuzanye. Uwo mwana ngo afite nk'utuntu, ngo afite uruganda ruri mu gukora amaparasitike hano. Noneho akagira n'ifaranga, yari afite ifaranga bene zijya iby'impamvu n'inyabitosimba. Nuko noneho na Kinshasa ga abaramwicaje na Zakariya, ngo bamwicaze, turavuze, turatangiye, turavuze, tugize dutya, n'ayo mafoto amwe mwabonye nayo. Ariko sinobabesha, muri abana banje. Utwo dufaranga mwumva ngo yambaye ni 2000 yambaye. Amashiringi. Bibiri gutya, 2000. Ariko nyine inyito yabyise aba ari nk'ayija nko kunkanga, aravuga ati: "Fata bibiri uje kunywa amazi." Aya ngaya Aya. y'ibiceri Y'ibiceri. 40. Iwe yamafata bibiri. Arambwira ati: "Nari mfite 10, umunani nyagura inite." Ati: "None bino bibiri bisiga," 8000 by'inite yo guhamagara. Ati: "Bino bibiri bisigaye." Kuguhahamura. Ne kunkanga. Ati: "Bino bibiri bisigaye, akira naho ugura amazi." Ndayafashe 1000 gusa, niwe wakiriye. Namuhaye kimwe, nanje n'igikindi. Ndamubwira ati: "Se none amafaranga aguye ku musozi nkurubura, reka tuyagabane." Nuko ariko nyine Shonti kiraba ikibazo. Biraho, agatima karacari aho ngaho, ntikafashe, ntikaretse. Nuko noneho ngatona bakambwira ati: "Se, ko ufite inagutomera, uramuragirira mu gasozi, yabaye igitungwa." Ati: "Hari uza uragirira umugore mu gasozi? Uzoza wicara hano, inagutumira n'imyaka afite yaragutaye, akagenda akajiriya, uricara uragirire mu gasozi gusa? Uzuba muri ino nzu wikunjije nka kujya kw'akanyabo mu ntebe, uvuge ngo mfite umugore, mfite umugore, uragiriye mu gasozi." Ati: "Umugore niwo muri kumwe, niyo myaka ufite." Ati: "Wenda nk'aba basore nkamwe, wenda kuba wenda mwoshaka nyine mugashaka iyo hakurya, ibyo byo nta kibazo kirimo, muri abasore, murihinahina mu nzu, mukaba mwomesa, mugateka, mukagira mute, nta kibazo." Ati: "Ariko nkawe imyaka ugezemo, n'inkuru nubaza," Ukeneye ati, umuntu ukuba "n'inkuru hafi. nubaza," ati, "mataka y'uru uragiriye mu gasozi." Noneho bagera kuri ako kantu, nko kuri iyo ngingo, nkumva nkaho nsindagiye. Ariko kandi nasubira gutekereza nanjye nkavuga ati: "Se katwe twamenye agakiza?" Kuvuga ngo Nsubire kandi ukishogoremo. Nishogoremo agakiza, nsigare ntyo. Nuko biri aho nyine, bama banshira entre parenthèse kugeza n'ubu. Ariko sinobabwira ngo uwo mukobwa ngo ndemeye. Cyangwa ngo narahakanye. Ndaho nyine, ndi hagati, sinemeye kandi simpakanye, ndi umuntu uri aho upfuye nyine. Hagati aho, akabazo gatoya: wowe umutima wawe, tuzi ukurega, waramukunze se? Umutima urandega kurinda uzi undega ko kurinje. Hari ahandi undega. Ariko ukumva uramukunze se? Oya, bitewe noneho n'amakuta afite n'utuntu nabonye afite nyine n'izo nganda. Yaranambwiye, yarambwira ati mfite n'imodoka nyinshi, niba ufite n'abana bo mu muryango uzobazane. Nibukaga Zaburoni ejo ndetse namushyizemo muri ino yo gutwara imodoka ikamunanira. Ndavuga ati: "Zaburoni, ndagafite agahungu ka mukuru wanjye nashyize ku modoka, kayikubitamo kabiri birakananira." Arambwira ati: "Ntugire ikibazo, ni jyewe uzoza utanga akazi, ninde uzomwirukana? Azoyigira mu ibarabara, azoruha yimenye." Nuko noneho yavugaga nk'utwo, nkumva ko turashaka nko kunkwega, ariko nyine ngakwegwa n'utwo tuntu. Naho umutima wo gukunda wo ni hafi ya ntaho, utwo tuntu nyine tukankwega. Noneho banankubitaga n'izo ngingo zo kuvuga ati: "Imyaka ufite ntukubwira uwo kuragirira umugore ku gasozi." Gashakaga nko kuja kubwira, ariko kandi biri aho ngaho na Kinshasa niwe wabihagurutsemwo. Ndabizi ntiyo bibabwira ibyo byo, nanjye ndabizi. Na Kinshasa ntiyo bibabwira, ariko niwe nyiri bayazana na Zakari. Ikibazo nsanze atari n'icawe. Nawe- Wowe jewe va sinabona. hano. Noneho uko ibintu bimeze, ba mudogo, waragambaniwe. Naragambaniwe cyane. Waragambaniwe. Naragambaniwe kandi ahantu hari Zakariya. Zakariya kuriya Zakariya kuri aza umunyura angendaho kuzimu cyane. Uriya mugabo, Aza angendaho cyane. uriya mugabo kuriya iwe na nyaki Ntaza agenda ari iwe wenyine. na Kinshasa bama babififika, baramfifika, baravuga kandi ga Zakariya ntimuzi ko bazamukeka uduhuru. Zakariya niwe Byinshi. azaramya ibigirwamana. Bazamukeka uduhuru. Kuriya Zakariya ari mu bagabo baroze ba mbere. Yarandamukije Kandi gutya. akagira kuri asenga, asengera abantu, akora amayitaje, ariko kandi Asigaye abisubiza idobwe. None ni nkuko byagenze muri make, uko mbaciriyemo makeya, ni nkuko byagenze, nico kibazo cyabaye, ariko nshingizwamo na Kinshasa Na Zakariya. Baragenda bafata uriya mwana baramukoropa. Zakariya ko adafata uriya mukobwa, ko nzi ko no muka Zakariya yabaye gito? Zakariya umugore we umwana Uriya Agira umugore w'umushangu utazumva mu nzu. Afite agahungu Karakumvira impuhwe afite gute? agahungu kagiye muri Belgique, ubu nyine bameze neza. Bafite Kariya gahungu kiwe agahungu kagiye muri ngo Belgique. bafashe n'agakozi. Karabohereza ifaranga. Zakariya ari mu gusonesha buri n'akazi rimwe. Aberwe se? Araberwa he? Aberwa gute? Zakariya uza wambaye Agira igitero kibi. Ateye nabi. Azasa nka wa munsi Ateye nk'inguge y'ubupfa. ikazinjira. Ni nkuko byagenze muri make. Kwa mudogo noneho, Ayo niyo makuru yanjye. ukuntu nabyumvise, waragambaniwe. Cyane. Barashaka kugusenyera bano bantu. Ntacyo ako gatima naragatekereje. Barashaka Naragatekereje cyane. Noneho twebwe ikintu dukora, twebwe turaguhagararaho, iki kintu tikikabeho. Nicyo umuryango ubereyeho. Kuko nawe twakumvishe tubishaka cyane, ni ako gafaranga. Nimba ari agafaranga, twebwe tuzogerageza so tukurebera buri kintu, tujira mu byaro, tukumenye buri kimwe. Uretse n'ibyo ngibyo, mamudogo agira umutima mwiza, ndabizi ko hariya Aza yohereza azogutunga. Tubizi se? Azogutunga. Ese ko muragira ngo n'ibi byose byanabaye gutya, ina Kinshasa ntamubwiye? Nyoko wanyu yari yohereje, yambaye Turabizi. 200. Yambaye rikode, anyohereza ifaranga, arambwira ati: "Njyewe ngiye kuja mu ikampani, ngiye gukora, shaka uburyo nutansanga njyewe nzogaruka." Atari ko ngiye kuzoza nkumenyera aya makeya makeya akohereza. Noneho ina Kinshasa uriya ngo bakubiranye uriya mwana, aberetse uruganda, aberetse uwo mwana afite, ariko arazifite. Oya, twebwe twaje gutunga. Arazifite. Azifite. Oya, ariya amafaranga, ariya amafaranga, urumva ni akanyamafaranga. Oya. Menshi cyane. Jewe hari amakuru mfite uko ari amafaranga atari ayiwe. Oya, nayiwe ya. Eh? Aramusa. Oya. Aramusa. Ni ayase. Ni ayase. Ise nta afite telefone iri muri resitora, niwe mwana wenyine w'umukobwa afite. Barabimuhaye byose, bimwanditseho. Noneho wowe shanga karashaka kugushuka ngo ube igitambo cy'umuryango. Oya, noneho ina Kinshasa impamvu yabikoze aho natonye, ina Kinshasa amaze gukutwa. Buri munsi azaza hano ngo arakoropye, aratetse, agize ate. Akakumesera. Noneho agasa n'ukuswe, akambwira ati: "Tafadhali." Nivyo byiza. N'izo faranga Ni utwo dufaranga, kuriya nawe akunda ifaranga, uzubwira ngo none avukana na Yuda. Noneho Ntaza agenda atanga ifaranga, hari atazaruhambira hano. Mu gikondorera araruhorana, gihora gikunje. Aza azirota. Nuko ariko nyine. None wewe nkawe ukabona si ibyo bintu wakora biri mu busawa? Oye, nkanje ndi mu mayira abiri, ndi mu mayira abiri, sindi ibumoso, sindi n'iburyo, ndaho ndi mu matandukaniro. Ibintu wakora icyo biri byo ntabwo biri mu busawa mu muco, ndetse no No mu ikanisa. No mu bintu by'umuryango n'ikanisa ntibyemewe. Mu gatona ngo ngirente bantu. Twebwe Nkore. tukavuga ngo Ndagirire mu gasozi nyoko icyadukuye wanyu. hariya, twebwe tuzogerageza ukuntu kose uzosanga mama wacu. Ariko tuzogenda tukuvuganire hariya. Nubwo vyotinda, tutazi ngo ni ryari cyangwa se ngo ryari, ariko uyu mwana w'umukobwa ukamureka. Wabonye ukuntu ameze? Kuriya Oye, kuntu no, waje gukora Wabonye ukuntu ameze? Noneho Wabonye imbaraga afite? Iyo arashitse, mwega mwamubonye? Twabonye. Mwabonye Dufite ifoto. amafoto. Mwe mwabonye. Ndayifite hano ku telefone. Mwe mwabonye ifoto? Urabona Noneho iki kintu? Nje twari, dore, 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 dore. Dore kaha, dore rino fufu afite hano. Afite Uno mwana sinasoba, sisoba ibyo ari afite byo byose. Inkokora, afite inkokora ingana n'umutwe w'ikigara. Urabona uriya mugeni? Uyu yokuryamira uyu. Oya, ni umwana ushitse, arashitse, afite ibigango. Abashize ni ukuza yama Noneho. yohinga. Iyo hinga. Arahinga gute se? Uno mwana ntahari. Si nimero yawe. No, nari mbabwiye na Minembwe nawe afite kuzoza. Na Minembwe afite kuzoza hano. Twari twavuganye, yanavuganye na nyina. Na Minembwe afite kuzoza hano. Niko korira kakaba Yo, ina Minembwe Ukaba kuriya nk'uwumva. ndamutinya nk'urusasu. Kuriya Na Minembwe yo yavuze niko kazi kagira kurira Na hano. Minembwe azavuga ni nko kujya kwa nyina. Azavuga ameze atya. Na Minembwe kuriya uku n'ubu nibyo ndi mukuru arantekereza, yarambwiye ngo araza muri iyi minsi, afite kuzoza hano ngo nawe yumvishije aya makuru nk'uko mwayumvishije. Ariko mu by'ukuri ndi mu mayira abiri. Nimureke tutegereze turebe, tuzosubira duhure nawe na Kinshasa, nawe afite kuzoza tugahura na ina Minembwe bose, twamara kubonana Tukigira hamwe. tuzopfundika Twige ijambo. ikintu kimwe ariko. Tuzoza kureba uko bizoba bimeze, kandi tworipfundika muhari mwarasubiye muri hano ni sawa, tworipfundika mwarasubiye mu cyaro, Ntacyo byose amakuru bitwaye. tuzobamenyesha. Mukiri aho ngaho, Tuyabagezeho. Agatima ko kuvuga ngo wariye ngo ifaranga z'umwana w'umukobwa. Iby'impamvu yampaye. Ibyo byo si ikibazo. Tubana bano bagabo bose bari hano hanze baza bajya amafaranga y'abakobwa. Yampaye. Si ikibazo. Yampaye ibyo 2000. Si ikibazo. Bibiri si make. Ndanamubaza, ndamubwira ati: "Se urayankabye cyangwa bigenze bite?" Ati: "Ujye yigenda uje Unayamaze. Ati: "Nakuvugishije amagambo menshi, twari twicaye yepfo kumukikira." Ati: "Nakuvugishije amagambo menshi, genda uje kunywa amazi." Ndamubwira ati: Ndinde ngo nange ifaranga?" Ariko cyane cyane Ndinde ngo niki nange ifaranga? yakubonyemo? Simbizi. Ataya ni ay'amazi n'ubundi ni uko duhuye maze kuyagura amayinite. Eliminati. Ati: "Mba Umuntu naguha." utanga bibiri by'amazi. Arambwira ngo amaze kugura amayinite y'umunani. Ndamubwira ati: "Sawa, ngaho ndaza ngushwe ina Kinshasa mu 1000, nanjye mfashe ikindi." Nuko byagenze. No, uriya mwana w'umukobwa ni iki cyane agushakaho? Ibyo Yaguciye iki? Simbizi. Karakubonamo ubuzima kwe? Wowe, ubuzima ndabufite. Hari amaramuko akubonamo? Ndabufite ubuzima. Ni ukuri. Simbona ubuzima uriya muntu uriya mwana ahagushaka. Bazavugaga ngo urukundo nyine ruza Ni impumyi. Ni nkaho Ubwo ntabona ko utaramutse. Igwiwe ni nijoro. None mureke ibyo ngibyo, uko mwoja kurengera, mureke ibyo ngibyo duse nk'ababi. Ariko tuzoripfundika mwaba muri hano, Ariko mwaba tugomba mwarasubiye mu kumenya cyaro. ipfundo aho Ariko biva. Wewe ikintu gusa gihari, famille kera yarize ivuga ko iki kintu kitazokunda, kandi nubikora uzoba ubikoze ku bwawe. Ugende Twebwe gusa tuba wowe dukwiye wumve ko amaboko kacu. bitokunda. Jewe Kivyokunda. ndinde wo gukora ikintu ifamille itakunze, ariko nyine ibyo byose mureke, nababwiye ngo ndi mu mayira abiri, sindi ibumoso, sindi n'iburyo. Iyo ni shitani. Ndi mu Ayo matandukaniro. mayira abiri. Ayo mayira Inzira ni imwe. Inzira ni imwe. N'umuryango hano tubwire umuryango umwe, inzira ni imwe, inzira yo kwa Mamudogo. Oya, ibyo ngibyo tuzobivugana, nta kibazo. Titwogutanga. Inani rya nyuma twovuga ijambo rya Ariko nyuma ni wowe nyirabyo. Oya, nanjye niko nari mbabwiye ntegereje ina Minembwe. Afite kuzoza hano nawe, kandi nawe ndamuzi kuriya ina Minembwe ni ururako, ni ururako aza Wa yama mukobwa avuga wawe. Kaza kama kavuga kagize gatya, kandi noneho kari ingare katarabyara, noneho Noneho gafitiye gafitiye umwana umwana. Ubugare bubi. Ariko Pamdo, uzuba nkuwihagararaho nawe. Wenza nihagararaho. Mushenge ntakaza aza ngo yama gushyiramo ibintu. Na Zakariya. Naza. Zakariya we naketse ko ari ibihuru. Zakariya ni Yarandamukije. ibihuru. Zakariya azaramye. Yarandamukirije nama numva ko mu mutwe hamera gutya. Zakariya Bama kuriya bangira kuva gutya, kera. banjana gutya. Zakariya ariwe Ariko muntu wa mbere waroze ihene ikaza yivuga nk'imfizi. Zakariya uriya niwe bisa. Zakariya ari mu bagabo Zakariya si umuntu. Niwe mugabo wateye inda mu mahombi. Ni igitarakata. Nuko ngaho mureke noneho njyewe nkusohoka ngere hano karabe. Kugeza natwe twarushe turama tujyama. Oya, nimuryame. Turabyuka nijoro. Nimwaraye muza umunsi wose. Twaraye tuzi ijoro ryose. Muvuze ko mumeze neza. Twarushe. Kugiho twariye. Oya, nimugira inzara hano harimwo utuboga, muziringa agatsima, mukamire muryame mushushe. Sawa, urakoze, Pamdo. Arakonje cyane. Ariko ugenda ubitekerezeho. Reka naje nihagire ngere hano haruguru mu kanama. Uza wihagira buri munsi, wabaye urujanga se uzohora mu mazi. Ariko yewe Pamdo, ivu ry'ivu rero ngo arashaka undi mugore wa kabiri. Ziriya ni retour d'âge. Iriya ni sineriminati. Imyaka Eliminati se wagira ngo yasubiraho. ni iyihe? Nta buzima Pamdo gifite Nta n'icyo bwo gutangira. Nta n'ubushobozi afite mu yandi magambo. Nta capacité afite yo kujera. Umwana ungana kuriya, yewe turapfuye natwe uko. Turyame wa. Tugende turyame, reka twihagire. Ariko se tuba twihagira buri munsi? Ejo bundi twihagiye niyinga, none turi na kane. Koga buri munsi. Koga buri munsi. Umubiri ntuzi ufata. Oya, turyame. Mwiyinga kabiri se wabaye urujanga. Turyame.